urukundo rwawe Mana. Urukundo rwawe Mana yacu nirwo rwabanye natwe muri iyi minsi. Ikorera mu itorero rya ADPR Gisenyi. Twabirangiza rwose. Yatangiye inyuma y'intambara ya Jenoside mu mwaka w'1994. Ibyatsi mubona hano. Iyi korari yatangiye igizwe n'abana b'ishuri ryo ku cyumweru. Ecole de Dimanche yari igizwe n'abana bari hagati y'imyaka 14 kugeza ku myaka 5. Abo bana benshi muri bo bari abana b'imfubyi, abandi barabuze ababyeyi baratandukanijwe n'intambara, abandi bari abana b'abakene badafite ubushobozi bahuye mu mahanga no mu buhungiro. Batangiye rero uwo murimo, abenshi muri bo nta byiringiro byo kubaho bafite, ariko batojwe ijambo ry'Imana baza kubona ibyiringiro bikomoka mu rukundo rw'Imana. Nicyo gituma baririmbye mu Rwanda, cyane cyane hakubiyemo urukundo rw'Imana. Muri bo uyu munsi bamaze gukura, bamwe barangije amashuri yisumbuye, abandi bariga za kaminuza, abandi barashatse, kandi n'abandi bagiye bakomeza kwiyongera. Muri ubu buryo baririmbye indirimbo ziri mu bice bitatu: indirimbo zivuga ku rukundo rw'Imana, indirimbo zivuga ku bigeragezo bijyanye n'imibereho bagiye bahura nayo, kandi baje no kuririmba indirimbo y'urupfu bikurikije ibyo bagiye babona mu mateka y'imibereho y'ivugabutumwa. Mwene Data, nawe utegereze Uwiteka kandi ukomere, kuko ibyiringiro byacu biri mu Mana. Sabata kumbeni.